Karame boss. Ejya hino nkubwire sha. Aho mu cyumba? Mu cyumba se hari ikibazo? Naje. Ngaho nawe ndebera, ubwo ntacyo ubonye? Ku buriri se ko hadashashe? Ntabibonye. Umugore wahangaha kwahaba gake. Ubwo koko nawe pe, nta nubwo wibwiriza ngo umbaza niba nasohotse nshashe cyangwa ntashashe, kurya ngombera kubikubwira ari uko ntashye. Nyine nabaga nzi ko mabuja yashashe. None se urabizi ko uyu munsi yigeze ahabyukira? Ntuzi ko kuva yagenda ejo ataragaruka? Ngaho rero reba amashuka meza ushyireho. Reka nyarebe hariya. Reba hariya muri varize hariya, ubanza ariho hari, sinzi nayo iyo bayabika, ariko ubanza ari hariya mu kabati. Ndayabonye. Abo aya ngaya se simbona ariyo meza, ngiye kuba ariyo nshyiraho. Reka si guhitamo, reka umaze gusobanuka. Reka nsase, nta kibazo. Niko sha, niko. Ndabonye. Sinzi ikintu mbonye, yampaye. Hehe se boss? Reka nze ndaje nkwereke. Niko. Kunkoraho se boss, kunkoraho? Niko, ipusi yarakuriye? Have winkoraho rwose. Oya, subiza, mbwira, ni ipusi yakuriye, ni iki? Oya nyine, si bisubizi. Reka ndebe ahubwo mbizi se, mbizi sha. Najyaga numva ba Rugamba Sipiriyani bavuga ngo mareba atembaho amaribori, yampaye. Naho ni kanakuze utembaho amaribori, naramubonye agorora ikimero. Boss, winkoraho pe, winkoraho. Hari icyo bigutwaye se? Oya rwose, ntabwo ari byiza. None uri kubabara? Oya, ariko uranyerigita. Yewe genda kanakuze we. Baretse no gusasa, urabukomeza gusasa. Negera hino. Ubwo se ko mbona utumye nkwicaraho boss? None se ubwo ibiro byawe koko biramvuna? Se koko ni byiza ra? Naye ntacyo birega, nakubwiye ngo nyisanzuraho. Uzi ubushize ntiwa mbari imbere yanjye, wabonye hari ikibazo cyabaye? Ntacyo nyine, ntacyo ubwo ngo. Ngaho rero shyira umutima hamwe tuganire neza, niko. Ndakumva. Sha, ko mbona ufite amatako meza. Ahubwo se kuri gutuma nambara ubusara? None se hari uri bukubone ko turi mu cyumba, ko harahegetseho? Ubu se ndeke kuvuga ko ufite amatako meza kandi uyafite? Ororororororo, dore rero atako wagira ngo riratemba amazi. Kandi ko Ndakumva. Sha, ufite icyo kwirata kabisa. Niko kanako. Ndakumva. Niko nshatse najya nkwitana amarebe, cyane ko nabonye ufite amaribori. Nako niko mare. Karame. Dore ikibero, dore ikibero. Ariko arahirwa amaboko yanjye ari kugikoraho, niyo ari kubyumva neza. Ubwo se nibyo boss? Cyane wese, ubu ntabwo uri kubibona? Ndabibona. Urabibona ko naguwe neza. Niko, ahubwo reka nshyiremo n'akazi gake kamfashe kuganira nawe, noneho twisanzuye kurushaho. Mwese ko mbona unjyana utanshyira hasi? None wagira ngo njye gushyiramo umuziki ngo usige wicaye wenyine? Oya reka, nta kibazo ku biro byawe, sinakubwiye ko kuguterura. Ubundi se uheruka guterurwa ryari? Wasanga uheruka guterurwa kera mama wawe akiguheka. Urumva guterurwa se atari byiza? Yewe, ni byiza pe. Oya, ni umunyenga. Ahubwo rero ni ukunshimira. Gusa ibyo ni ibiki noneho ushaka gukora boss? Ibiki? Ko mbona urimo ushaka kundyamaho. Kukuryamaho cyangwa uba nawe undyamaho, hari ikibazo se? Oya boss. Ikibazo ni ukukuryamaho. Boss, ni ibiki koko ushaka ko dukora? Ariko se nabura nturi umwana kandi ako. Oya, mu cyumba cya mabuja koko? Oya ariko Oya rwose, oya. Ntabwo twabikorera ahangaha. Basi rero nyegera umpa akabizu. Uzi ko senti ya wa mwana yatwumva? Ntacyo, ugenda cyumva. Ngaho rero nyegera umpa akabizu, yenda ibindi by'umuntu yaba twanabipanga. Konyine ariko. Nta kibazo. Yego sha, oya komereza mpa n'akandi. Nzakaguha n'ikindi gihe rwose. Urakanyemereye? Yego sha, ese ubundi wahagurutse tukabyinana aka karirimbo? Ubwo mbona n'agashati kawe noneho katavoka nishifona, nkeka ko byibuze umuntu yabyina akaririmbo neza. N'ayo matako yawe anyegereye. Ah, sha. None se Kanako? Karame bosi. Nawe nturi umwana. None ubwo? Bosi rwose atari hano. Atari hano urabyemera? Ariko sha, ubanza nawe warankunze. Mwese muri abantu beza rwose bosi, usa ukuntu nasaga ni ukuri. Oya, icyo nagukundiye uciye akenge. Nabikoze. Kandi uzi icyo gukora. Ubwo rero ni ryari nazaryama mu gituza cyawe? Bosi nyine ubwo simbizi, mwese mabuja urumva koko atabimenya.